Amazina abiri wumva mu isi y'abanyabyaha ukatosheshuza: Pablo Escobar, umujura w'umwicanyi wacuruzaga ibiyobyabwenge karabutaka. Ibikorwa by'uyu mugabo byumvikana nka filime nka urupormo, ruswa cyangwa isasu. Iyi niyo nzira yamugejeje ku gasongero kugeza nawe isasu rimuhitanye. Njye nitwa Bazaza, ngo uhaye ikaze, ntiwibagirwe gukora subscribe. Pablo Emilio Escobar Gaviria El Patron, umwana w'umuhinzi na mwarimu waje guhinduka imana y'abacuruzi b'ibiyobyabwenge mu isi. Asa n'uwahereye ku busa, ariko mu gihe gito yari afite byose umwana w'umuntu yakwifuza. Uyu mugabo akaba yari umwe mu bantu bakomeye mu isi. Izina rye ryanditse ku nkuta no mu bitabo bivuga abanyabyaha. Mu bihe bye yihariye kandi ayobora ubucuruzi bwa kokayine, ku buryo yari yihariye 80% bya kokayine yose yacuruzwaga mu isi. Yatumye iki kiyobyabwenge kigera henshi kitari kugera mu isi hatabonetsemo ukuboko kwe. Ahasaga mu myaka y'1976, afite imyaka isaga 27 yonyine, Pablo Escobar yarongoye Maria Victoria Henao Verejo wari ufite imyaka 15 gusa y'amavuko. Uyu muyobozi w'itsinda ry'abacuruzaga ibiyobyabwenge ryamenyekanye nka Medellin Cartel yigwijeho ubutunzi bwasumbye kure ingengo y'imari igihugu cye. Uyu yapfuye ejo bundi aha mu mwaka w'1993. Mu myaka y'1980, Escobar yashatse kwishyurira Colombia ideni rya miliyari 15 z'amadolari ngo maze bareke kumuhiga, ariko guverinoma irabyanga. Nyamara ni amafaranga bari bakeneye. Iki gihugu cyari gifite ubukene muri iyo myaka ndetse n'amadeni adashira. Pablo Escobar ari inyuma y'impfu zisaga 4000. Ubwo yivuganye harimo minisitiri w'ubutegetsi, abacamanza 200 ndetse n'abapolisi 1000. Uretse gucuruza ibiyobyabwenge n'ibindi bikorwa by'ubwicanyi byakorwaga hagamijwe kurinda isi yiremeye y'ubucuruzi bw'ibiyobyabwenge gusa, Escobar yari n'umujyaneza ku kigero cyo hejuru. Kuri bamwe yari uwihaye Imana. Uyu Pablo Escobar yubatse amasitade, yubaka amashuri, yubaka ibitaro n'insengero, ndetse n'abakene benshi akaba yarabashakiye aho kuba. Ibi bigatuma bamukunda, bikaba byaratumye bamutahira akazina ka Robin Hood kubw'ibyo bikorwa bye byo kugira neza. Ariko nanone kandi uyu mugabo yari umukire wibagirwa imirenge ku ntenyo. Mu gihe cy'ukwezi yashoboraga gukoresha asaga 2500 by'amadolari ayaguze rubber bands, cyangwa se utugozi two guhambira amafaranga, two nakita nka fimbo. Gutwara umuringiro w'amafaranga yari yibitseho nabyo ubwabyo ntibyari bimworoheye, byari intambara mu zindi. Nta banki n'imwe yashoboraga kumubikira amafaranga, uretse kuba azari kuyatwara, kuko yakomokaga mu bucuruzi butemewe, byanashoboraga gutuma amakuru ye agwa mu biganza by'abanzi. Ni ikibazo cyari kimugoye, ariko yari yiteguye guhendwa n'igisubizo cyacyo. Pablo Escobar yaguze Learjet, indege ye bwite yamufashaga kubika no gutwara saga miliyoni 100 z'amadolari y'Abanyamerika. Pablo Escobar twamuganiraho bukira bugacya, ariko reka dusubikire aha igice cya mbere cy'amateka y'uyu mugabo. Tuzakomeza ubutaha. TV X Presents, ciao ciao, ndabakunda cyane. Don't forget subscribe.